Hello everybody. How are you today? Muraho mwese? Mumeze mute uyu munsi? Welcome to Ishuri ry'Icyongereza YouTube channel. Tubahaye ikaze kuri YouTube channel yitwa Ishuri ry'Icyongereza. This is your English teacher, Jean de Dieu Uwingabire from Rwanda. Muri kumwe n'umwarimu wanyu w'Icyongereza, Jean de Dieu Uwingabire uri mu gihugu cy'u Rwanda. Today we are going to study verb tenses. Uyu munsi tugiye kwigira hamwe ibihe by'inshinga. There are 12 English verb tenses. Hari ibihe 12 by'inshinga. Our title is the tenses. Insanganyamatsiko yacu ni iyi ngiyi, ibihe. Let us look at contents. Dore ibirimo. Introduction, umwinjizo. Classification based on time frame, amatsinda agendeye ku bihe. Classification based on aspect, amatsinda ashingiye kuko bikoreshwa. Block diagram of tenses, imbonerahamwe y'ibihe. List of rules, urutonde rw'amategeko. Present tense, igihe ndagihe. Past tense, impitagihe. Future tense, inzagihe. List of examples, urutonde rw'ingero. Introduction, umwinjizo. The word tense is derived from Latin word tempus, which means time. Ijambo tense rikomoka ku ijambo ry'ikilatini tempus, rivuga igihe. A verb indicates the time of an action, event, or condition by changing its form. Inshinga yerekana igihe igikorwa cyangwa ikintu runaka cyabereye uhinduye imimerere, cyo bita form. The verb tenses may be categorized according to the time frame. Ibihe by'inshinga bishobora gushyirwa mu nzego tugendeye ku bihe byabyo. Present tense, indagihe cyangwa igihe cy'ubu. Past tense, impitagihe. And future tense, ndetse n'inzagihe. Good. Present tense, indagihe. Present tense expresses an unchanging, repeated, or recurring action, situation that exists only now. Present tense. Present tense expresses unchanging, repeated, or recurring action or situation that exists only now. Indagihe bisobanura igikorwa cyangwa ikintu kibaho ntigihinduke, gisubirwamo cyangwa gihora gikorwa, biriho ubungubu gusa. It can also represent a widespread truth. Nanone ishobora guhagararira ukuri kuzuye. Past tense, impitagihe. Past tense expresses an action or situation that was started and finished in the past. Impitagihe isobanura igikorwa cyangwa ikintu cyabayeho, cyatangijwe kikarangira mu gihe cyahise. Future tense, inzagihe. Future tense expresses an action or situation that will occur in the future. Isobanura igikorwa cyangwa ikintu kizabaho mu nzagihe. Mu gihe kizaza. Based on aspect, dushingiye kuko bikoreshwa cyangwa se ukuri kukubiyemo, kukivugwa kuri ibyo bihe. Verb tenses
may also be categorized according to aspect. Ibihe by'inshinga nanone bishobora gushyirwa mu nzego tugendeye ku kuri kubirimo cyangwa se uko bikoreshwa. Aspect refers to the nature of the action described by the verb. Ijambo aspect riganisha ku mimerere y'igikorwa kigaragajwe n'inshinga. There are 4 aspects. Hariho imimerere 4 cyangwa se uburyo 4. Indefinite or simple, ntasigura cyangwa se yoroshye. Continuous or progressive, nkomeza. Perfect or complete, kirangira cyangwa se cyuzuye. And perfect continuous, ndetse na kirangira ariko kigikomeje. Ewan. Yewan. Denan. Indefinite tense. Indefinite tense. Duhere ku cyo bita indefinite tense. Ni kimwe nababwiye cyitwa simple tense. Yoroshye. Ibihe byoroshye. The 3 indefinite tenses or simple tenses describe an action but do not state whether the action is finished. Ibi bihe byoroshye bigaragaza igikorwa ariko ntabwo bigaragaza niba igikorwa cyararangiye. Continuous tense. The 3 continuous tenses, incomplete tenses, or progressive tenses describe an unfinished action. Ibi bihe bitatu nkomeza nanone bituzuye bigaragaza igikorwa kitarangiye. Perfect tense. The 3 complete tenses or perfect tenses describe a finished action. Perfect tense. The 3 complete tenses or perfect tenses describe a finished action. Perfect tense bisobanuye ibihe byuzuye cyangwa icyo bita perfect tenses, bigaragaza igikorwa cyarangiye. Perfect continuous tense. Tugeze ku gihe cyitwa perfect continuous tense. Recombine the complete tenses and the incomplete tenses to describe an action which was in progress and then finished. Ikomatanya bya bihe byuzuye n'ibituzuye bagaragaza kugira ngo bagaragaze igikorwa cyari gikomeje maze kikarangira. Mu yandi magambo ni cyahoze kiba. There are 12 participle verb tenses. Hariho ibihe 12 bishoboka. Now, in this diagram, I'll show you how they are followed one another.
Muri iyi mbonerahamwe ndabereka ukuntu bikurikirana kimwe kuri kimwe. As you can see, the head is verb tenses. Nk'uko mubibona, umutwe ni ibihe by'inshinga. There are usually 3 basic English tenses. Ubusanzwe hariho ibihe bitatu by'inshinga by'ibanze: present, past, and future. Ari byo indagihe, impitagihe, n'inzagihe. Now we're going to describe them by classification. Ubu tugiye kubereka mu matsinda. Here in the first category, as we categorize them into 4 classifications, this table number 1 describes present. Aha mu mbonerahamwe ya mbere munsi ya present turahabona indagihe. We have present indefinite, ni ya yindi bita present simple, yoroshye. Present continuous, nkomeza. Present perfect, yuzuye. And present perfect continuous, ikomatanije byuzuye n'ibituzuye, andi bisobanuye ngo byahoze biba. And past is classified by 4, kandi impitagihe nayo igaragazwa n'ibice 4. Past indefinite ni ukuvuga past simple, ni impitagihe bisanzwe. Past continuous, impitagihe nkomeza. Past perfect, impitacyera. And past perfect continuous, ni impitacyera yari ikomatanije ibyuzuye n'ibituzuye. The last one is future, inzagihe. Future indefinite, ni ukuvuga inzagihe yoroshye. Future continuous, inkomeza. Future perfect, yuzuye. And future perfect continuous, ndetse n'ihurije hamwe ibyuzuye n'ibituzuye, iyo bita byahoze biba. Here is a list of rules of these tenses. Hano tugiye kubereka urutonde rw'amategeko y'ibi bihe. Now, let us begin by present. Ubu mureke duhere kuri present cyangwa se indagihe. Here we have simple forms. Hano dufite imiterere cyangwa forme, imimerere ya simple. First form plus s or es. Imimerere ya mbere ni uko wongeraho s cyangwa es ku muntu wa gatatu. Present progressive forms, mu gihe ndagihe nkomeza, am, is, are plus first form plus ing form. Nsubiremo. Here is a list of rules of these tenses. Dore urutonde rw'amategeko y'ibi bihe. Present, indagihe. Simple forms, imimerere yayo. First form plus s or es. Aho ihinduka gusa imimerere ya mbere ni ukuvuga ufata inshinga isanzwe ku muntu wa gatatu kongeraho s cyangwa es. Bibutse ko s yongerwa ku nshinga ziherwa n'ingombajwi. Urugero: work, works, put, puts, n'izindi zitwara gutyo. Ariko es yongerwa ku nshinga ziherwa na sha. Urugero: finish, finishes, cha. Urugero: teach, teaches, x. Urugero: mix, mixes, double s. Urugero: miss, misses cyangwa pass, passes.
n'iziherwa na o. Urugero go, goes witongeraho es, do, does wongeraho es. Progressive forms, imimerere y'ibihe nkomeza, ndagiye nkomeza, is, are, plus first form plus ing. Ni ukuvuga inshinga kuba is, are, ukongeraho inshinga isanzwe, ukongeraho i na ga. Bibutse ko iyi verb to be narayibigishije. Wibuke ko uvuga ngo I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Kongeraho igikorwa kirimo kuba. I am teaching, you are studying. I am teaching you, you are studying. Ndi kubigisha mwebwe muri kwiga. Perfect forms, ibihe byuzuye. Have, has, plus third form. Dufata have cyangwa has, ariko has ihinduka kuri he, she na it, kongeraho umumerere wa gatatu ariyo byandi bita past participle. Mu gihe hara twafataga form ya mbere ariyo yindi bita present. Urugero nshobora kuvuga ngo I have been, she has gone. Iyo been niyo bita third form, imimerere ya gatatu, niyo gone. Ibyo bakabyita past participle. Past participle ni agace kajyana na have, uvuga ibintu by'uko byarangiye. Hanyuma tugasoza na perfect progressive forms. Wibuke kubanza ukavuga ijambo present. Ngo twatangiye present simple, present progressive, present perfect, ndetse na present perfect progressive forms. Imimerere ya present perfect progressive ni have, has been, plus first form plus ing. Ni ukuvuga fata have, has biri kumwe na been, ukongeraho form ya mbere ariyo ya verb isanzwe, maze ukayomekaho ing form. Ako gace turangije karira kama present, urabona ko ari ane. Present simple, indagihe isanzwe. Present progressive, indagihe inkomeza. Present perfect, imitakare. Na present progressive, present perfect progressive n'icyahoze kiba. Now look at the past. Nubwo twabonye present, hariyo bita past simple, imitagihe ikoramo imitagihe simple, cyo bita past simple, ukoresha ya forme ya kabiri cyangwa ya mimerere ya kabiri yo muri ya mbonerahamwe nigeze kubigisha, hamwe bita past. Urugero, hari uburyo bubiri bwa past. Hari iyo bita regular na irregular. Iyo bita regular ushyiraho e na d, ariko iyo bita irregular yo ntacyo uhindura, ni za zindi ugenda uhindura bitewe bitandukanye na nizo zindi zisanzwe. Urugero nka verb isanzwe izwi work, ivuga gukora akazi, uravuga muri past ngo I worked, ukongeraho e na d. Mu gihe nka verb to go ivuga kugenda, uvuga ngo I went, iyo ni bita second form cyangwa se imimerere ya kabiri. None iyo tugeze ku cyo bita past progressive forms, iyo tugeze ku mpitagihe ariko nkomeza, dukoresha past ya be ariyo was na were, kongeraho first form ni inshinga isanzwe iri kumwe na ing. Urugero nshobora kuvuga ngo I was teaching yesterday at 10. Ejo saa 4 nari ndimo ndigisha. Mu gihe past perfect
ho ukoresha had. Iyo had ni past ya have, kongeraho third form ya yindi bita past participle niyo third form. Urugero hahandi twavugaga worked ndavanza ngo I had worked, nari nakoze. Cyangwa handi hari went turavuga ngo I had gone, nari nagiye. Noneho tugasoreza ku bita past perfect progressive igihe byari bikomeje, ariyo dukoresha had been plus first form plus ing. Ni ukuvuga igihe igikorwa cyari kimaze kiri kuba mbere y'ikindi, mbere y'igihe runaka. Urugero niba mvuze ngo I had been teaching you for 2 hours, nari maze amasaha 2 mbigisha. Iyo had been nkurikijeho teaching, iyo teach iyo iri kumwe na ing. Iya gatatu ariyo future nayo ifite ibice 4. Iya mbere yitwa future simple isanzwe, ukoreshamo will or shall plus first form, ukongeraho first form ariyo ya nshinga isanzwe idahinduka. Urugero mvuze ngo I will work, bivuze ngo nzakora. Mbibutse ko shall ikora kuri I na we. Mvuze ngo I shall go cyangwa I shall work, nabyo nibyo, ariko mu cyongereza dukunda gukoresha will, niyo ikunze gukoreshwa mu bintu byose mu kuvuga. Uyo yari future simple. Mu nderahamwe yacu turabona ayo bita future progressive, ni ukuvuga igihe igikorwa kizaba gikomeje. Ukoreshamo will be, kongeraho first form, kongeraho ing. Urugero I will be teaching, bisobanuye nzaba ndi kwigisha. Icyo gihe ugaragaza igihe runaka ngo kwigisha kuzaba kuri kubera. Noneho hakaza future perfect, ariyo dufata will have kongeraho third form cyangwa past participle. Nzaba narigishije, I will have taught. Iyo taught ni third form, ni past participle. Cyangwa I will have worked, nzaba narakoze. Worked ikaba third form. Iya nyuma future perfect progressive, iyo yari future perfect. Noneho future perfect progressive ni ukuvuga ngo will have been ikurikirwa na first form plus ing, ikurikirwa na will have been ikurikirwa n'inshinga itahindutse, kongeraho ing form. Ni ukuvuga igihe uzaba umaze wigisha. Tushobora kuvuga ngo I will have been teaching for 10 years, nzaba maze imyaka 10 nigisha. Present tense, indagi, igizwe n'ibice 4. Indagi igizwe n'ibice 4. Present indefinite tense, iyo bita simple present cyangwa indefinite. Present continuous tense, nkomeza. Present perfect tense, yuzuye. And present perfect continuous tense, ituzuye. Let us look at present indefinite tense. Ibita present simple. The simple present is used to describe an action, an event, or condition that is occurring in the present at the moment of speaking or writing. Indagi isanzwe ikoreshwa igaragaza igikorwa, icyabayeho, ikintu runaka kirimo kuba muri present or at the moment of speaking, tuvuga cyangwa se twandika. Ni ukuvuga ikintu gisanzwe kibaho, ikintu tuvuga ko gisanzwe kibaho.
niyo bita simple present, ivuga ikintu gisanzwe kibaho. For example, I play, ndakina. He plays, she plays, arakina. Biba bivuze ko asanzwe abikora. Present continuous tense, indagiye nkomeza. The present continuous emphasizes the continuing nature of an act, event, or condition. Indagiye nkomeza ishimangira igikorwa cyangwa ikintu cyabayeho gikomeje kuba. Isobanura ikintu kiri kuba. Iyo bita present continuous. For example, urugero, I am playing, ndimo ndakina. He, she is playing, ari gukina. They are playing, barimo gukina. Present perfect tense. The present perfect tense is used to describe action that began in the past and continues into the present or has just been completed. Present perfect ikoreshwa igaragaza igikorwa we're gonna wait for this plane to pass. Okay. Let us wait for the plane to pass. It's making noise. Okay, nubayaji. Present perfect tense. The present perfect tense is used to describe action that began in the past and continues into the present or has just been completed. Iyi present perfect tense ikoreshwa yerekana igikorwa cyatangiye mu mpitagihe cyangwa se kera n'ubu kikaba gikomeje cyangwa se hashize akanya gato kirangiye. For example, urugero, I have played, narakinnye. He, she has played, nakinnye. Present perfect continuous tense. The present perfect continuous is used to describe an action, event, or a condition that has begun in the past and continues into the present. Ikoreshwa yerekana igikorwa cyangwa ikintu kibaho cyangwa se ikintu runaka cyatangiye kera n'ubu kikaba gikomeje muri iki gihe turimo cyangwa cyahoze kiba. For example, urugero, you have been playing. Wahoze ukina. He, she has been playing. Amaze umwanya ari gukina. Now, past. Ubu tugiye ku cyo bita impitagihe nayo igizwe n'ibice bine. Past indefinite tense, iyo bita past simple, ya gihe igikorwa kiba cyararangiye igihe runaka wavuze. Past continuous tense, icyari kirimo kuba. Past perfect tense, icyabaye imbere y'ikindi mu gihe cyahise. Past perfect continuous tense, n'icyari kimaze igihe kirekire kiba. Past indefinite tense, yabita bita past simple.
The simple past is used to describe an action, an event, a condition that occurred in the past. Iyi bita simple past ikoreshwa yerekana igikorwa, ikintu kiba cyangwa se cyabaye mu gihe cyahise. For example, I played. Urugero, narakinnye. Wibuke ko hano ugaragaza igihe cyabereye. He, she played, yarakinnye. Past continuous tense. The past continuous tense is used to describe actions ongoing in the past. Iyi ngiyi ikoreshwa yerekana ibikorwa byari bikomeje kuba mu gihe cyahise. For example, I was playing, nari ndimo ndakina. He, she was playing, yari arimo arakina. You were playing, wari urimo urakina cyangwa arimo murakina. Past perfect tense. The past perfect tense is used to describe. The past perfect tense is used to refer. Past perfect tense. The past perfect tense is used to refer to actions that took place and were completed in the past. Past perfect ikoreshwa iganisha ku bikorwa byabayeho bikarangira mu gihe cyahise. Ubwo mu yandi magambo byabaye imbere y'ikindi gihe. For example, I had played, bivuze ngo urugero, nari narakinnye. He, she had played, yari yakinnye. Past perfect continuous tense. The past perfect continuous is used to indicate that a continuing action in the past began before another past action began or interrupted the first action. Iyi past perfect continuous ikoreshwa yerekana ko igikorwa cyari gikomeje mu gihe cyahise, cyari cyatangiye mbere y'ikindi gikorwa cyari cyatangiye noneho kikakirogoya kitarangiye. For example, I had been playing, nari maze umwanya ndi gukina. Bivuze ngo ikintu cyaraje kirandogoya, nari maze umwanya ndi gukina. He, she had been playing, yari amaze umwanya munini ari gukina. Future tense, inzagi nayo ifite ibice bine. Future indefinite tense cyangwa future simple, future continuous, future perfect tense, and future perfect continuous tense. Future indefinite tense. Turebe inzagihe bita simple future. The simple future is used to refer to actions that will take place after the act of speaking or writing. Bivuga ikoreshwa ivuga ibikorwa bizabaho nyuma yo kuvuga n'inzagihe nyine cyangwa nyuma yo kwandika. For example, I shall play, nzakina. He, she will play, azakina. Future continuous tense. The future continuous tense is used to describe actions ongoing in the future. Future continuous ikoreshwa igaragaza ibikorwa bikomeje mu gihe kizaza cyangwa bizakomeza kuba mu gihe kizaza. The future progressive is used to refer to continuing action that will occur in the future. Future progressive ikoreshwa igaragaza igikorwa kizaba gikomeje ariko kikazabaho mu gihe kizaza. For example, I shall be playing, nzaba ndi gukina. He, she will be playing, azaba arimo gukina. Future perfect tense. The future perfect tense is used to refer to an action that
will be completed sometime in the future before another action takes place. Ikoreshwa yerekana igikorwa kizarangira igihe runaka mu gihe kizaza mbere y'uko ikindi gikorwa kibaho. For example, I shall have played, nzaba nakinnye. He, she will have played. Birumvikana mbere y'uko igikorwa runaka kindi kiba, nzaba nakoze igikorwa runaka. Ahangaha dukoresheje inshinga gukina. Future perfect continuous tense. The future perfect continuous tense is used to indicate a continuing action that will be completed at some specified time in the future. Future perfect continuous tense ikoreshwa yerekana igikorwa kizakomeza kikarangira igihe runaka cyagaragajwe mu gihe kizaza. For example, I shall have been playing. Nzaba nahoze nkina cyangwa nzaba maze igihe nkina kingana gutya na gutya. He, she will have been playing. Azaba amaze igihe runaka akina mu gihe runaka. Now, here is a list of examples of these tenses and their definitions. Dore hano hari urutonde rw'ingero z'ibi bihe ndetse n'intego zazo. Present. Present ifite izi ngero. Present simple, indagihe, I play, ndakina. Present progressive, nkomeza, I am playing, ndi gukina. Present perfect, imitakare, I have played, nakinnye. Present perfect progressive, yahoze iba. I have been playing, nahoze nkina. Past simple, imitagihe. I played, narakinnye. Past progressive, imitagihe nkomeza. I was playing, nari ndimo gukina cyangwa nari ndimo gukina. And past perfect imitakera irangiye. I had played, nari nakinnye. And past perfect progressive n'imitakera itararangiye. I had been playing, nari nahoze nkina. Akaza future simple, inzagihe. I shall play, nzakina. Future progressive, nzagiye nkomeza. I shall be playing, nzaba ndi gukina. Future perfect, nzagiye irangiye. I shall have played, nzaba nakinnye. And future perfect progressive, inzagihe nkomeza, nzaba yahoze iba. I shall have been playing, nzaba maze igihe kinini nkina. Bibutse ko icyo gihe ugaragaza igihe runaka bizaba bimaze biba. Dear students, thanks for watching or thanks for following us here at Ishuri ry'Icyongereza. This is what, dear students, thanks for following us at Ishuri ry'Icyongereza. Nshuti banyeshuri, mwakoze kudukurikira kuri iyi shene yitwa Ishuri ry'Icyongereza. If this is your first time at this channel, niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, don't leave without hitting the subscribe button. We kugenda udakanze subscribe. But if it is not your first time, ariko niba atari ubwa mbere, please like, share and comment. Kundi iyi video yacu, yisangiza abandi, unagira icyo ivugaho. Bye bye for now. Tubaye tubasezeyeho.